Yes, turabasuje cyane nkuko bisanzwe tubifurije igitondo cyiza kuri mwe mwese mutwumva amasaha ya mu gitondo. Igicamusi cyiza kuri wo twumva amasaha ya nyuma ya saa sita, umugoroba mwiza kuri mwe mwese mukomeje kudukurikira mu masaha y'umugoroba, biraza guterwa naho mutwumva muherereye. Twe turi mu gitondo rero cyo ku munsi yo kwa gatatu, turi tariki 11 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2024. Tukaro n'ubundi nk'ibisanzwe tuzindutse muri studio kugira ngo tubagezeho amakuru agezweho, akaba ari amakuru y'ibikomeje kubera by'umwihariko hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Gusa ariko by'umwihariko tukaba turi buze kugenda duca muri aka karere k'ibiyaga bigari, aho turi buze guca mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, tukikoza mu bihugu nka Uganda, tukikoza mu gihugu cya Kenya n'ahandi hose, tukababwira uko biramutse cyangwa se amakuru aramutse mu by'ukuri avugwa muri ibyo bice. Turaza kugaruka ku mirwano ikomeye cyane irimo irabera hano muri za Masisi ndetse we na hano muri Rucuro haramutse imirwano iramutse ikaba ari imirwano ikomeye cyane, ndetse akaba ari umunsi wa gatatu navango urimo kuberamo cyangwa se urimo urabamo imirwano ikomeye cyane, nyuma yuko n'ubundi muri ibi bice haramaze imisari guterwa udutero shuma twakorwaga n'abazarendo, ariko kuri inshuro nono imirwano iri kuhabera akaba ari imirwano ikomeye cyane. Hanyuma mu by'ukuri ndabanza ngusabe wo utwumva utarakanda kuri subscribe, kugira ngo ukande kuri subscribe, hanyuma mu by'ukuri niba kandi warabikoze ubwo rwose ni by'agaciro cyane, buri ko dushyizo inkuru nawe uzajya uyibona mu bimbere, ariko kandi inkuru ikikugeraho uzajya wibuka gukanda like ndetse unasharinge, kugira ngo buri ko dushyizo ikiganiro uzajye ubona notification. Muri studio rero muri iki gitondo n'ubundi nk'ibisanzwe nzindukanye na Sina Makosa kuri mikoro ya kabiri. Mezute? Waramutse neza? Meze neza fighter. Imirwano irimo irabera mutwe ducano muri za Masisi. Muri Masisi? Muri Masisi rwose aho nge ndi kubona imirwano iri kungeraho ngubu, ni imirwano iri kubera ahangaha muri Rucuro, ahangaha za Bukombo, ariko Masisi naho drone zacu ndacyazitunga rwose, ntabwo ziraza ngo zimbire uko byifashe. Weho wibere mu mirwano ya za Rucuro, byo muri Rucuro bindeke. Ariko naho ubwo reka nze ninageyo, ubundi nze ndi kubabwira uko no muri Masisi amakuru mfite nuko hari ahantu hari kubera imirwano duce ngenda dufite hano imbere yanjye, ndaje ntubabwire ahari kubera imirwano ikomeye cyane. M23 ngo hari defense ebyiri za FDLR muri ako gace ngiye kuza kubabwira, ngo M23 yihaye ngo isaha imwe yonyine kuba izi defense bamaze kuzishira hasi ku butaka bazishiririje. Utu duce rero ntimujye kure mw'abantu mwe, ndaje mbahe icyitwa idonido, mbabwire ibyaho hantu uko ibintu bihagaze. Sinemako ntabwo ndi bujye kure, ujya gutera uburizara bw'ibanza, munyemere duhere hano iwacu mu Rwanda. Inkuru iri kuri front page ni inkuru y'ibiri kubera cyangwa se y'ibiri kuvugwa hano mu karere ka Musanze, na hantu ro bita ngo ni mu murenge wa Shingiro. Uyu murenge wa Shingiro uri mu karere ka Musanze, ni umurenge n'ubundi navango ukoze ku Kirunga. Uyu murenge niba nibuka neza uba ukora ku Kirunga cya kino kirunga gifite amasimbi hejuru, ubwo ni Karisimbi, ni Bushokora, ibyo ngibyo. Uyu ni umurenge uherutse guhabwa, tekereza ko buri muturage bamuhaye 1,300,000 by'ubuntu by'amafaranga y'u Rwanda, 1,300,000. Hari gahunda yajeho kugira ngo bazahure umuturage, ariko mu mirenge isa naho iri hasi. Hano no muri Shingiro niho bahereye, buri muturage buri rugo baruhaye 1,300,000 kugira ngo biteze imbere. Ayo ni amafaranga babahaye adasubizwa. Umurenge wose cyangwa nakagari, ni umurenge wose. Nagerageje kuganira n'abantu bari muri uriya murenge. Sinamako buryo by'ubuntu bari iby'ubuntu pe, abantu babibyaza umusaruro bari bake. Ngo icyo gihe ngo aba businessman ngo bamwe bahise bajya gukora y'utubare tw'imisururu, icyo gihe ngo yaranyowe, yarariye. Arabahise bajyana y'amaduka ngo y'uturadiyo, ngo barangura uturadiyo buri munsi, tuno turadiyo twa Bluetooth, ngo baraduhahaga nk'abari guhaha iki amasuka. Ngo harabajya gukora ibyatanu bita muri zagarukana hehe. Icyo gihe ngo bahise bacika mu bintu byo kongera gukora ibiraka, ngo mbese baradagadu ku buryo baridagaduye bihagije cyane. Icyo navuga, amafaranga bajye bayabahereza ko bamaze no kubigisha.
biraruta kuko hari n'undi murenge ndi kumva nawo ngo batangiye kugira amajanja benda guhereza amafaranga hano muri Musanze kuko icyo nshatse kuvuga kuyamuhereza ni kimwe ariko no kugira ngo ayabyaze umusaruro ni ikindi rwose ibaze kugira ngo ube uri umuturage utaruzi no gutunga ku 300 uko bisa ukabona miliyoni ngo hari akazi k'ibihumbi 500 nafite hari umwe mu muturage wenda ntabwo ndibuze kubivugaho cyane ntabwo ndibuze kumuvugaho ngo we bamuhaye ngo bayashyize kuri mobile money ngo agiye ku agent wa MTN mobile money ngo abikura miliyoni ngo arebye ukuntu ari igifurumba cy'amafaranga aramubaza ngo hasigaye hangahe ngo none umuturage ngo wamitiye uwo mu agent aramubwira ngo hasigaye 100 ati ryo ryijanire ati ryo ryijanire ibihumbi 100 ati ryo ryijanire urumva ko amafaranga ayo yo rwose ndaguhaye amafaranga yari yabaye amafaranga atayo yijanira ariko urumva icyo nshatse kuvuga ni bya bindi bavuga ngo aho kugira ngo uzarobera umuntu ifi uzamwigisha uko bayiroba urumva kugira ngo igihe uzaba udahari azirwaneho ubu tuvugana no sine amakosa abaturage ngo harimo abari bagiye mu kimina niyo mpamvu mpise ngaruka muri iyi nkuru ngo hari abaturage barenga 400 bibumbiye hamwe bakora ikintu bita koperative cyangwa se ikimina urumva yaravuze ngo iryo jana ryijyanire ati iryo jana ryo ryijyanire yarabonye bamuhaye ikintu gifurumba cya miliyoni ati asigaye kuri telefone nange ni ijana ati ryo ryijyanire urumva leta y'u Rwanda nta kitazabakorera urumva hari undi murenge bagiye guha amafaranga namaze kubimenya mbere ko babahereje nzasimbukiraho numve bamaze kubigisha numve uyu murenge uko biteguye kwakirira ifaranga buri murenge ntabyo kuvuga ngo iki baraguha buri muturage wese guhera kuwa mbere kugera kwa rwose umuturage wese witwa ngo afite urugo buri rugo bararuha umuntu wadahani wa musore w'imyaka 30 n'itanu utarashaka umugore ahubwo niba bakwiye kuyahakiteza imbere urumva ngo hari rero ngo abari barikubiye mu kintu bita ikimina iki kimina ngo kikaba cyari kigizwe n'abantu bagera kuri 400 bari barasohoye amafaranga menshi cyane dore ko ngo bari bagejeje kuri miliyoni zikaba mu 9 hanyuma rero ngo ku munsi ngo baherutse kujya aho bagombaga ku muyobozi wari uyoboye iki kimina ngo ni nawe wagendaga abika amafaranga bagize gutya none ngo bagiye kugabana nyine ayo mafaranga dore ko bamwe ngo bari barapanze kwishura za mituweli abandi ngo barapanze kugura imbuto ngo bave mu byo gukora ingamba ubwo ingamba ni nko gukora ibiraka ingamba nibabyita ngo ni ingamba bari barapanze ngo bazakuraho imbuto y'ibishyimbo yo guhinga barapanze n'ibiki byose bagiye kureba basanga umugabo yamaze kuyogogana yagiye urumva amafaranga yamaze kuyakenyereraho yagiye miliyoni 9 nawe urumva ko n'umushinga yagiye kubakoramo yamaze kumenya ko harahageze amafaranga atereka nje gushinga y'ikintu cyitwa koperative gusa sinzi ko araho yacikira hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda gusa ariko na hantu hegeranye na Kongo ashobora kuba yakwambuka akajya muri Kongo hari n'ijyatakiri kuri cyangwa akajya muri Uganda byose birashoboka hanyuma rero ngo Nsengiyumva Claudie umuyobozi w'akarere yagize ati mukurikirane sako mukurikirane sako uyu mugabo urumva yavuze ngo nibakurikirane sako se kandi yo yaba yabyinjiye niho yabikatsaga ngo arega ayo mafaranga ntabwo yigeze abikuzwa barimo aragira inama abaturage n'iki n'ubuyobozi bose ngo nibakurikirane sako ngo arega ayo mafaranga ntabwo yigeze abikuzwa urumva ariko se niba arabikoga muri sako umuntu mwajya kuyabikuza kandi ari amafaranga y'ishyirahamwe kandi ishyirahamwe riba rifite komite akimara kuvuga ngo nibakurikirane sako bahise barabasanga ngo muri sako nta konti ntabwo yigeze abikamo amafaranga agiraga ko yabika muri sako abika mu mufuka
ni igitangaza. inkuru ndaza turaza kubikurikirana turebe, ariko miliyoni 9 z'abaturage umugabo yariye, urumva ko ni amafaranga menshi cyane. So ni amafaranga menshi rwose, ubona yuko abaturage babakozemo akazi, yabakozemo akazi pe. Ubu rero tuvugana sina amakosa nguko uko bihagaze, abaturage ngo bari barateguye kwishuramo za mituweli, abandi bari barateguye kuguramo ng'imbuto, dore ko bari mu bihe by'ihinga y'ibishyimbo n'iki byose byarangiye. Mu by'ukuri uyu mugabo ifaranga aritsindiye, arikenyereyeho muri make. Yes, urumva ko rwose aho ngaho ibisambo byo ntago bizabura nubwo rwose. Ariko ngo hano hantu ngo abacuruzi ngo bahise bajya gushingaho business, amafaranga amaze gushira ngo bavayo, hari wari wajyanye ngo business y'uturadiyo tuno twa bluetooth, ngo baraduhaha. Rya musururu witwa ngo iki? Umumanura jipo. Ngo hari uwahise ajyana y'imisururu, ngo icyo gihe ngo baranyweshaga bakanywesha ngo kurya acuruza n'ingunguru nk'eshatu ku munsi. Ingunguru 3 kugeza ahantu agenda diburamo amazi yungikanya bawuti kagura abantu. Ariko ubundi iki kintu nimba hari ndikumva hari ndi gahunda kujya mu yindi mirenge, bashaka abakangurambaga bo kujya bagenda bamanza kwigisha abantu, bajya babanza kubigisha, babigisha bababyira ko amafaranga bahaye atarayo kujya kubyinira, ahubwo ari amafaranga yo kugira ngo abateze imbere. Ko kugenda nawe fayita bakagukubita miliyoni ako kanya utateganyije, ubundi bakagumya no kujya babaza tese nituguye amafaranga uzakoze iki. Yakabaye nabanza kayabika kareka kuri konti gatekereza icyo gukora, akabanza gatuza aya mafaranga uzayakoze iki. Ubundi urebye bakamanza bareba ko aya mafaranga bagiye kumuha bakamanza kumwigisha kugira ngo azajye kuyafata, bamaze kumwagura mu bitekerezo ko gufata umuntu utarafata ku bihumbi 100 yakoreye, urumva atunzwe no akora ibyo biraka, abona ibyo bihumbi 2 agakora ibyo akora, kumukabukira miliyoni zirako kanya ni ukumwica mu mutwe. Ubundi uhita umwica mu mutwe. Bisaba yuko haba nimba nabita abapsikologe. Reka tuve mu Rwanda twigire muri Repubulika Demokarasi ya Kongo n'ubundi aho imirwano iramukiye. Ubu tuvugana rero abantu ndi buze gukerera abantu bari buze kumfasha kumenya utu duce turamukiyemo imirwano, kuko drone yanjye yampaye amakuru n'ubundi iri gukurikirana ibintu bijyanye n'urugamba, ntiyansobanure neza. Ntago nigeze mbona umwanya rwose ntabwo yigeze ibona umwanya wo gusubiza message rwose nayandikiye nyibaza nti haherereye hagana gusa. Ariko ndabizi ko hari abantu bamudukurikiye n'ubundi muhazi, nyaboneka comment yawe irakenewe. Irekure udusobanurire ahantu bita ngo ni Irubeha, ahantu bitwa Irubeha no kukanyira amagori hejuru. Irubeha n'ahantu bita kukanyira amagori hejuru. Utu duce ni bande batuzi ko ari two muri iki gitondo haramukiye imirwano? Ni Irubeha no kukanyira amagori hejuru niho haramukiye imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano rongo M23 ikaba yari yamenye ko FDLR iri kubagabaho ibitero, iri guturuka ahantu kuko ngo ihafite defense zigera kuri 2. Ubwo navuga FDLR ahantu ngo ihafite defense zigera kuri 2. Izi defense rose zikaba ziri guturuka ahantu, cyangwa se abasirikare ba FDLR bakaba bari guturuka muri utwo duce Irubeha n'aha ngabo hejuru ku Kanyina amagori, bakagaba ibitero kuri M23. M23 ro yabyukiye mu muganda wo gusenya izi defense za FDLR. Ibikoresho rero iri kwifashisha n'ubundi birumvikana, irimo irifashisha imbunda mu gusenya izi defense, ikifashisha ibyuma bityaye neza. Hanyuma mu by'ukuri abandi nabo bakabaha umwanya batengaho ni musenye twe ntitwishoboreye, ku buryo ngo bihaye igihe kingana n'amasaha 2 yonyine kuba ngo izi defense bamaze kuzishyira hasi. Na n'ubu tuvugana turi muri studio, urugamba rwo rwamaze ruracyahana inkoyoyo, cyangwa se rugamba ruracyarimo ndetse runarakomeye cyane muri rusange. Yes, urugamba rurakomeye cyane rwose, ibintu ntabwo bimeze neza na gato. Ariko izi drone zacu rimwe na rimwe hari gihe zituma tutayatanga neza, nk'ubakagombye kwa yadukubise uduce twose. Buri kimwe cyose buriya turaza amakuru yuzuye turaza kuyagarukaho nyuma ya saa 6 cyangwa se nimugoroba bavuye kuri tere cyangwa se ku rugamba. Turaza kubona icyitwa idonido, byose baba bari buza kubiduha n'ubundi byose se kari ibyacu. So urumva ko rero izi defense za FDLR bari kuzishumika
muri iki gitondo. Ya ubwo rero ibindi byose biri kubera bigendanye n'iyi mirwano turaza kugenda tubibamenyesha, ahubwo nimutwemerere twerekeze na hano muri za Rucuro. Ariko hari ya drone yanjye iri hano za Masisi, nayo turaza kugerageza turebe tuyishireho, turebe ko turi buze kuyifatisha, itubwire ya turaza kuyishyira ku murongo. banzure puri ibyo bya Rucuro turebe rwose uko bimeze. ahubwo reka nimanukire za Rucuro, nuko bita Ndaruhutse Domi yongeye gusesekara ahangaha muri Bukombo, ndetse akaba yagabye ibitero biremereye cyane kuri M23 muri iki gitondo. Ni imirwano yahuje SMC ndetse na FDLR bifatanyije rwose muri ya coalition yabo, bagaba ibitero biremereye ku mutwe wa M23. bari baturutse ahangaza Bukombo rwose yabaye akasamutwe. Ni nyuma yuko rwose ngo FDL ndetse n'izi SMC bagabye ibitero baturutse ahangaza Bukombo, binjira berekeza za Murimbi, ngo bari banyuze za Rwuya. Ariko amakuru dufite ngo bakaba bari bashaka no kugira ngo bamanuke ahangaha za Bishushana za Kizimba, nubwo ho babonye yuko imbaraga zari zihari zitari gutuma bemera yuko binjira ahangaha za Kizimba ndetse na za Bishusha. Ni nyuma yuko aha Ibishushana za Kizimba ubu uri kwerekera Gicanga, ubu uri kwerekera za Gicanga. Ubundi Kizimba iri mu nkengero ya Gicanga. Ahangaha rero fighter izi SMC ikintu zakoze, zabonye inzira bitakunda, ahubwo zerekeza ya hehe, berekeza ya Murimbi. Ahangaha ngo isasu ririmo riravuza ubuhuha. Umuntu nyihereye amakuru yampaye muri iki gitondo, bavuga ngo bita Ndaruhutse Domingo yisize insenda, urumva? Harazashonye ngo isasu ririmo riravuza ubuhuha. Ni mu gihe M23 tuzi yuko mwabira bice na ahantu hari insina nyinshi bagenda bihishamo, na ahantu bakuriye babaye cyane, by'umwihariko izi SMC n'abana ba muri za Shonyi, za Rwuya, urumva, za Murimbi, za Bukombo, kugira ngo ubakure muri twasanze yuko bisaba imbaraga zidasanzwe, bisaba imbaraga nyinshi cyane, bisaba imbaraga z'umurengera. Abantu bari haraza Shonyi barabizi. Byatumye M23 rwose abasi ikigo cyabo cya gisirikare kiri hano za Murimbi gihangana n'ibi bitero bya SMC ndetse n'izi FDL zari ziturutse Bukombo, ariko papasi yabo kwari kugira ngo bigarure ibi bice M23 isa naho yafashe. Ubwo ndavuga za Murimbi, za Kanaba, za Rwuya, za Shonyi, za Swagara ndetse n'ibindi bice bigiye bikomeza kuba hariya muri hafi ya Bukombo. Izi SMC rero zikaba ziyobowe no bita Ndaruhutse Domingo, noneho arahibereye, dore ko aramaze iminsi agize ute ari muri Goma, urumva? Ubu noneho hariyo, ubu yamanutse yimanukiye, ubu ni yari. Ubu ngubu rwose ibintu bikaba bimeze nabi muri ibi bice, dore ngo ko ari gukoreshwa imbunda ntoya n'imbunda nini. Sinamako, reka twumve turebe uyu mutaramo mbere uko tujya muri byinshi. Abanze atwinjize hano muri Masisi, atubwire aduhe ripoti ya risasi na magerubi. Alo. Aramutseho Jimmy. Byake munyamakuru. Kamera cyane. Namwe mwaramutse. Aha, twaramutse neza. Hanyuma rero tuguhamagaye ubundi turi muri studio. Yego. Ndagira ngo utubwire uko aho muri Masisi biramutse kubigendanye n'intambara, niba ngombwa kandi utubwire nuko ku munsi w'ejo byari byitwaye, dore ko muri iki gitondo turamutse twakira amakuru rwose ko muri Masisi haramukiye imirwano. Iyi mirwano rero ngo akaba ari imirwano iri kubera ahantu bita ngo ni Irubeha, ndetse naho bita ngo ni kwa Nyiramagori, hejuru kwa Nyiramagori ngahari kubera imirwano. Hanyuma bimeze bite tubwire? Ani Masisi iwacu ku mugoroba w'ejo, dore ku mugoroba w'ejo ubwo bukeye dushima Imana, kuko
urebye umutekano ni mucyaha cyane. Muntu we umutekano warabuze hano iwacu Masisi, urebye guhera ku mugoroba w'ejo imirwano irakomeje hano iwacu ahantu bita muri groupe Mabashari. Niba hazi nibyo ntazi groupe Mabashari, niba uyizi simbizi, ndayizi pe. Ahantu ku mugoroba w'ejo cyatsi ku munsi w'ejo imirwano yabonetse ahantu bita za Nyamitaba, ukamanuka za Kantoro na za Gisheberi na za Kanzenze werekeza za Muheto. Nanone ukava za Kantoro ujya za Rushanye no muri Nkuba na za Karongi, ukajyana naho bita uvuye za Karongi ujya ahantu bita za Gishwati niba uhazi, umanuka werekeza za Kabiru. Za Kabiru nabonye n'umuvugizi wa M23 yanditseho ko rwose za Kabiru habereye Kaniro, ni Kaniro ahubwo Prito. Hanyuma wenda ikibazo nibaza, ese aho hantu hose iyo mirwano yahabereye icyarimwe? Abo bita abazarendu nabo bita FDLR nono n'abarundi babonye bakoze gutya batakira ahantu hose icyarimwe. Bari bazi ko baje kwishorerera ko inzara nabo yari ibishe, ko baje kwishora ko n'ibisambo bisanzwe by'ibi nka baza inzara yabishe n'ahantu h'insina cyane bashaka uduhene n'ibindi nk'ibyo. Noneho baraza barataka, bya byose baje bazi yuko nta ntare zasambwe zihari. Naho intare zaryamye amajanja. Noneho nibwo bagize gutyo bataka babanje bakwataka baturutse za Muheto. Ni agasantere kanini cyane. Niho bita General Mayanga akomoka, niho nanone umutungo wose ubarizwa. Urumva rero ahantu hari general akomoka, abafite abasirikare bafite imitungo bikomeye cyane. Aho hantu baje rwose barazamuka bagera ahantu bita Kanzenze w'ejo. Bageze Kanzenze Nyamitabo ntago bayigezemo ko basanze hari ambushe za FDL cyangwa se ambushe za zina za Trangwe cyangwa se icyo bita ya M23. Ibarasira ahantu bita za Kanzenze no ku munsi w'ejo habereye urugamba, bararasana bikomeye cyane cyane. Aho niho burahabera urugamba rushushe rukomeye cyane. Aho hantu habereye urugamba rushushe cyane kuko baje bari umugambi wabo baje ari benshi cyane, bari bagafite ari benshi cyane. Umugambi wabo wari ukiyemba kugira gacyo. Kumumvaga ko irangira nta musirikare urimo, kuko bari batanga isi imbere baza kwiyenza, baza gushaka ibintu aho ngaho, baza bakarasa abaturage. Muntu we nuko M23 cyangwa intare zasambwe ziba zizanye ubutabazi, ntabwo ko ari Imana yatabaye azi ubutabazi, aribwo intare zasambwe zaza ziratabara zirahaba. Zarabarase by'ukuri zirabarasa, zarashe kinyamwuga, zirabamanuza zibageza ahantu bita za Muheto. Bageze za Muheto by'ukuri naho habera imirwano kuko hari FDLR nyinshi cyane, naho bita abazarendu, naho bita abo bita abarundi. Noneho igiteye ubwoba cyane, abarundi baraje abenshi, abo barashiriye abenshi cyane, barashiriye bagwa no mu mugezi bita Rushoga. Abenshi umugezi wa Rushoga niwo wagiye ubatwara. Muri iki gitondo cya kare nibwo babyutse hagaragara imirambo yabo myinshi cyane, ndetse hagaragayemo umurambo w'umukapiteni n'umumajoro wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urumva ko ahantu hakuye majoro cyangwa akaba haguye kapiteni, urumva abasirikare bo hasi byabayeho. Baba bahatikiri. Hanyuma amazina y'abo bayobozi, yabo umukapiteni ndetse n'uwo wundi uwo mu majoro, ntabwo amazina yabo urayamenya?
amazina yabo niyo ngikurikirana ntawe ndayamenya, ariko bagaragaye bambaye inyenyeri zabo, bagaragaye bambaye inyenyeri zabo, ariko amazina yabo niyo ntaramenya neza, ariko ninza kuyamenya ndaza kuyakubwira mu kanya. Byari bikomeye cyane aho hantu za Muheto. Noneho muri iki gitondo cya kare M23 yabyutse ikora icyo bita ubusafi cyangwa isukura, baracyatoragura imirambo aho ngaho muri za Muheto, baragenda abaturage ko bari kuza, n'abo bita Croix Rouge yahageze iri guturuka za Taba, iri kuza ize gutanga ubufasha aho ngaho, igafatanya n'abaturage ndetse igafatanya n'intare za Sarambwe zikaba bugufi. Urabizi iyo imirambo ibaye myinshi mu karere uburwayi buraboneka, niyo mpamvu icyo gikorwa kiri gukorerwa aho ngaho muri iki gitondo cya kare kare. Uburwayi buboneka ni nk'ubuhe? Ni korera? Aboneka uburwayi bita korera, cyane cyane uburwayi bita korera nibwo bwiganje. Ikirere kiragenda kikanuka. Ubu ngubu bamaze muri iki gitondo cya kare kare bamaze kugaragara imirambo igera muri 25, ariko n'abaturage baragenda kwa kundi baza kurasa buhumyi, arabagenda batoragura mu bimoteri, na n'ubu ngubu baracyakora icyo gikorwa. Nanone ahantu bita za Gatyazo, abantu bita za Gatyazo muri iki gitondo cya kare kare niho babyutse hari urusaku rw'amasasi. Ni ahantu hari defense ya Wazalendo n'abo bita Abarundi, nabo nibo bari bakambitse baje mu buryo kugira ngo boze Muheto, ariko sinzi niba birabahira, sinzi niba barabishobora, nubwo ari munsi, ariko sinzi niba birabahira, cyane cyane ko Abazalendo bahakiriye abari urumva bari kuza bameze nk'impunzi. Ayo niyo makuru ari mu gace ka Muheto muri iki gitondo cya kare kare. Nanone tunyarukiye ahantu bita za Rushangi, ukajya n'ahantu bita za Nkuba, naho ejo habereye imirwano ku munsi w'ejo, ariko intare za Sarambwe zakomeje gukora kinyamwuga, komeza gutabara abaturage bari aho ngaho. Nubwo mu rukera rwa kare kare hakomeje kumvikana udusasu muri za nsina, ko n'ahantu h'ishyamba ni mu nsina. Urabizi mu nsina ntabwo abantu wahera ukuramo haduyi. Izo nsina za aho bita hejuru, aho bita za Rushange n'aho bita muri Nkuba. Ubu ngubu M23 naho mu gitondo cya kare yabyutse ikora isukura, irakomeje igera ahantu bita zabo ikora isukura. Mbese abaturage muri ako gace ubu ngubu bafite umutekano, bakomeje ahantu bita hirya imbere aho bita za Rucyo, nimba uhazi urahareba, ni ahantu herekera hateganye na Busihe. Aho nabo bahageze rwose, barimo barakontorora ako gace, ariko nanone hakurya barimo barasheringa amasasu no kuri uyu munota. Hari ibisasu bimwe uravuga bituruka hakurya, barasa bya bibunda bikomeye bimwe za machine gun, barasa za Tworove, barasa basheringa, natera n'ibikompora. Ikibazo dufite nuko wenda bashobora kubitera bigahura n'abaturage, ko baratera umwe bikagenda bikagwa mu mago. Nicyo kibazo dufite, ko wenda bishobora kuba byahura n'abaturage bikabica. Abandi hano iwacu bukeye dushima Imana, n'abandi birakomeye cyane hano iwacu bareba. Nanone twongeye tugakomereza ahantu bita za Kabiru mu nkengero za Matovu werekera za Gashoberi. Naho mu gitondo cya kare kare habyutse urusaku rw'amasasu cyane, ariko ko hariho igikorwa cyabo bita FDLR Wazalendo n'abari Abarundi, ko hari isoko ry'inka bacururiza inka zimwe baja kwiba, baraza bakazicururiza aho ngaho. Aho naho habereye imirwano ku munsi w'ejo mu gitondo cya kare habyutse havugira urusaku rw'amasasi, ariko ntabwo turamenya amakuru neza.
ntabwo turamenya amakuru neza uko biri buze kugenda ku munsi wa none kuri amasaha ari imbere, ariko hakurya za Matovu niyo urusaku rw'amasasu rukivugira ntabwo turamenya ngo bihagaze bite. Ayo niyo makuru aherera muri sheferi ya Bashari cyangwa se gurupe ya Bashari. Ayo niyo makuru ari muri iki gitondo cya kare. Hanyuma Igoma ho nta kintu uri kumenya kubiri kubera Igoma, aho Masisi ntago mujya mumenya iby'Igoma, dore ko nubundi nava ko Goma Masisi ingendo nubundi usanga nubundi zigikorwa. Nanone muri Goma hari amakuru, hari umuntu wanyuma afite muri Goma umwa amakuru muri iki gitondo cya kare abo bita abajepe cyangwa abarinzi ba Giti ayo perezida w'igihugu cyacu. Abajepe ku mugoroba bazanye abo bita abajepe hari amakira gihugu hari muri Goma. Goma none yabaye igihugu iragoma n'ari igihugu cyabo ko urebye naho hari igenga ngereranyije n'umutekano muke ari ubona ko naho ari igihugu cyabo. Bahazanye abajepe, bahazanye abo bita abajepe ba Gisegeti. Abajepe babohereje ahantu ubu ngubu ni bacunze ku mupaka, ni bacunze umupaka wa Petite, kuko urareba ntago bacungisha FDR wa mupaka. Abajepe kuri amasaha no kuri umunota ni bari ku mupaka wa Petite. Ayo niyo makuru nabashiye gufata muri iki gitondo muri Goma. Ya, urakoze cyane, komeza udukurikiranire ubwo nibishoboka mu kiganiro cya saa sita muri update time turaza kukubaza uko biri buze kuba bihagaze. Urakoze cyane. Asante sana. Wabyumvishe sena makosa? Wabyumvishe ko abajepe abasirikare ba Gisekedi aribo bari kurinda Petite barriere babandi nubundi ngo basanzwe bamurinda, babita bajere garde presidentielle. Hanyuma rero sena makosa, twihuse tubwire muri twa duce twawe nubundi, ariko first of all reka manze mbwira badukurikiye ko nubundi nje amakuru yuko M23 ibyuka ikora operation hano muri Rucuro. Iyi nkuru burya nje nari nyafite ni mugoroba, nari mbizi ko nubundi babyukira muri operation hano muri Rucuro. Rero ko wabitangaje ukavuga uti habere harimo kuberamo imirwano. Ubu amakuru maze kwakira ubu ngubu nuko M23 imaze kugera no muri Bukombo, yamaze kuhagera nyuma yuko ariyo ngo zisa nkaho yari yagabweho ibitero, ariko ubu ngubu amakuru maze kwakira ubu ngubu rwose wari ukivugana n'imbone yakiri hariya, bambwiye yuko M23 amaze kugera muri Bukombo, uburi gushwiragiza navuga izisemusenge imaze gutwika n'ibirindiro byabo ahangaha muri Bukombo. Urumva yuko rero operation yabo aracyakomeje. Nge nari nzi yuko nibura batarayigeramo, ariko umuntu uri hariya ubugenda bikurikirana umunsi ku munsi mubaje ko byifashe hatese bihagaze bite, aramya ati ubu ngubu tuvugana rwose M23 imaze kwicara muri Bukombo, ati rwose bagiye kwamanura iyo hasi bita za Kasoko. Urumva ubu niyo bagiye kuberekeza, ubona ko M23 noneho ubu yamaze gufata hasi hejuru. Niki rero watubwira muri biriya bice gusa ku rundi ruhande, ariko tutarajya kure cyangwa se tutarajya muri byinshi, twamaze kumenya neza ko sina makosa hano muri gereza y'Amakara turimo turagera rwose bwo tunabapdatinga amakuru amaze kutugeraho. Nuko murabizi ko ubushize leta yo yemeraga ko ngo haguyemo ngo abantu bagera ku 129, ariko nono ibigo by'ubutasi mu by'ukuri byo bikagaragaza ko ngo haguye 1319. Ubu rero imibare yazamutse yatumbagiye hejuru cyane nyuma yuko ikigo cyitwa ngo ni FBCP rero iki kigo nyuma yuko kibigaragaje kikaba kigaragaje ko ngo ho haguye hamaze kugaragara imirambo igera mu 1,700. Sina makosa urumva ko ni imirambo myinshi cyane. 1,700 niyo mirambo imaze kugwa hano muri gereza y'Amakara. So urumva ko abantu 767 utagira ngo ni 1,700 bonyine. 1,767 rwose nibo bimaze kugaragara ko baguye muri gereza y'Amakare. Urumva ibintu ukuntu ibintu bimeze. So urumva yuko abaturage ni benshi cyane rwose, ku buryo ki rwose ubona ko leta ya Kinshasa yakagombye gukurikirana ibi bintu, kuko kumva abaturage bangana gutya bagwa mu mwayira gereza ni igikorwa kigayitse kubarinda iyi gereza ndetse no kwacunga umutekano w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iki kigo cyitwa ngo ni BFCP, kikaba ari ikigo mu magambo arambuye bivuga ngo ni Foundation Bill Clinton
pour la peuple ni pour la paix ntabwo ari la peuple ni pour la paix muri make ni Fondation Bill Clinton pour la paix ni pour la paix rwose ubwo urumva ko nicyo cyashyize hanze iyi mibare kivuga kimaze iminsi kiri gukora iperereza kivuga ko abagera ku 1667 aribo bahasize ubuzima. Uwitwa Patrick Muyaya rero umuvugizi wa guverinoma yagiye aho rwose ari baraguza avuga ko rwose ngo birababaje cyane kuba ngo imibare ngo y'abari bapfuye ngo hiyongereyeho 7 yahise bagira 7 yavuze urabizi ko bari 229 we yavuze ko rwose ngo hiyongereyeho abandi 2 urumva 2 ngo ariko ngo ni katurebe Patrick Muyaya tariki 9 z'ukwezi kwa 9 yatangaje ko Perezida Felix Tshisekedi yasabye abari gukora iperereza ku byerekeye muri gereza y'Amakara kugaragaza ibyavuyemo mu gihe kitarenze iminsi 7 ni iminsi 7 nje naringize ngo ni imibare y'abantu biyongeyeho 7 yagize ati ariko birababaje umubare w'abapfuye wari urumva handi ngo umubare w'abapfuye ngo wari 129 niko Muyaya yavuze ngo ariko ubu hiyongereyeho abandi 2 bazize ibikomere bakuye muri iki kirabazo cyangwa se muri kiragiye barasaga urumva yavuze ko hiyongereyeho 2 biyongereye hehe ariko ngo nongo bakabarazize iki ibikomere bari bafite bakuye muri ririya rasa ryabaye hariya za Makare. So nguko rero uko ibintu bihagaze urumva ko iyo ntago biri buze koroha. Uyu waratangaza ko yongereho 2 mu gihe hano tubona hagiyeho amagana n'amagana kuko ubushize imibare nyakuri yatangazwaga cyari 1319 none byabaye 1767 urumva imibare yagiyeho myinshi cyane. Mbibutse ko iyi gereza ngo ari ifite ubushobozi bwo gufunga nibura abantu bagera ku 1,500 ariko ukaba ririmo ibihumbi bigera kuri 15 mu bihumbi 15 tumaze kubonamo 1,767 bapfuye urumva ko gereza iracyana cucitse cyane bugara cyane nk'ibihumbi 13 hanyuma minisitiri we uherutse ni w'ubuzima aherutse gutani yitwa minisitiri w'ubuzima ni minisitiri w'ubuzima abone minisitiri w'ubutabera bamwita Mutamba urakoze cyane waherutse gutangaza ko ngo abacamanza bajye bamubangamira aho muri gereza ngo boherezamo ngo n'abatarahamwa n'ibyaha bigatuma iyi gereza ihora ipfunitse gutya icucitse. Nigiye yahuriye n'abamajisitira cyangwa se abacamanza imbere ya minisitiri w'intebe bita Suminwa Judith yaravuze ati rwose barambangamira cyane ati kuko bazanamo n'abantu batagakwiye kuba bari muri iyi gereza bigatuma imibare ikomeza kugenda ati nabo nshatse kurekura nkabarekura bakazana bakubye babandi narekuye nk'incuro 5 urumva ko ni ibibazo rwose nawe yarakigaragaje bigatuma iyi gereza ihora igize ite ifutse itsindagiye igahora rwose ipfutse. Ubwo rero wabonye ifoto nakoherereje uyu mukoroneri ngo ni koroneri Mbinji Silali ariko naho babuze kabisa umukoroneri uyu uyu ni koroneri ko mbona yambaye imyenda ya FARDC se ni umuzarendo buriya uwo ngo bamwita koroneri Mbinji Silali ni uwa FDLR Foka yaba biramusa yamaze kwitandukanya na FARDC ajya hehe ngabaze reko yagufata uduce twiwe Abaze kwigumura ngo kuri FARDC ngo kubera iki se kandi hari ibintu bamwemereye batamuhaye uyu niwe baraheraho bari guhiga badaramuhiga ya operation nubwo nabo ira operation ngo nta nubwo ngo ni proposal batanze ariko ntabwo iremezwa nta nubwo byanabahorega ntabwo byakunda uyu FDLR rero ngo akaba abarizwa muri FDLR Foka akaba ngo yamaze gufata udusozi twiwe hano muri Rubero avuga yuko atazongera gukorana na FARDC ndetse n'abambari bayo akaba yitandukanyije ngo nabo bwo sinzi ngo none agiye kurwanira iki ibi bikoresho se byo gukoresha zabikura he ahubwo bamuhaye byinshi nibishira azajya ajya kwaka abamayimayi bari hari ibikoresho ahubwo barajya bamugurisha FARDC azajya bamugurisha ibikoresho amafaranga azajya yakura hese
ese buraze ngo ntabwo haratangira ibikorwa by'ubwambuzi n'iki byose ugira ngo harahandi bakura amafaranga si ubwambuzi n'ubujura n'iki byose kandi ari mu ishyamba. none mu ishyamba se iryo shyamba kurivamo bakajya ahantu hari abantu bakakura udutero shuma bakagaruka kugira ngo ni ikibazo si uko hari abantu nako ari mu mashyamba. Ubwo rero ngo ntabwo azongera kwifatanya FARDC ngo amaze kwigumura ngo ndetse ngo hakaba hari n'udusozi yagiye rwose avuga ko aritwa azayobora. Umuntu hano wese ufite imbunda ajya ashinga icyama buriya nawe ugisimbukiye ukaba ufite nk'imbunda nka 20 wahita wigira koroneri ahubwo abo generale abakintu kano wahita ba generale ukajya ugenda nawe uyobora autoprogramme. Ariko nje ibintu bya autoprogramme buriya ntago nabikunda ibintu se n'ubundi bitari ibyawe by'ibyiyitiro. Ntubushaka kwirira bunde ubugira ngo baguhereze igrade uzagire defende ubundi ntubukeneye kugira ngo urye abaturage. Rero ugira ngo abangaba bihaye amagrade abumva bakagiri aba bumva ba gentil ugira ngo aya magrade bihereza no kugira ngo baya defende cyangwa no kugira ngo barye abaturage no gutamira kugira ngo bitamirire. Ubu nawe bura ugezeyo ukigira we kuyakuzanira imbuzi umva nibitunga by'ubugari bakajya bari kuzanira iwawe icyo bita amaturo. Urumva si ukugira ngo barwanire igihugu kugeza amagingo mw'abantu mwe mbabyire yuko izi wazarendo buri kumva badomi bari kwirukwaho hano muri za Bukoba si ukugira ngo bagarure amahoro muri Kongo yabuze ni ukugira ngo barye abaturage. Bundi ari ukuntu babesha FARDC bakabeshya na leta ya Kinshasa nk'uyu domi buri amafaranga nabonye ngo yahawe kugira ngo asubire haraza Bukombo nakavagari yaravuye yarigumuye ariko ngo yahawe amafaranga aramuye ati genda ngo ari ukuntu bagenda bagakonveka abasirikare baba FARDC bakabya ati hariya ntabwo mwe mwashobora kuharwana ati nitwe tuhazi imyobo 330 nitwe twayihatse ati ramyobo nitwe tuzi ukuntu tuyigendamo ati mwe ramutse mugiyeyo ntabwo mwataha ati ariko mugize kuntu mundemera kantu M23 yigize akarakajya hariya rwose nayikubita rwose amajya n'amaza ntabwo yahatinda ubwo bakagira gutya rwose bo bita bakagira amafaranga barayariye ubo bita ba gentil barayarya bo bita ba domi barayarya bo bita ba inyasi barayarya ba kambuzi nuko bande aba bose amafaranga barayariye. Ariko icyo mbabwiye aba nabo kurya leta nabo kurya abaturage nabo kubabangamira nta kintu babafasha muri FARDC mbisubiyemo nta kintu muzarendo yagufasha kubijyanye n'urugamba usibye kurya abaturage no kurya leta gusa. Ibintu rero ari kaba ibyo ndi kuvuga ngo abavandimwe nubwo ari bo bakomeje kugenda bahabwa intwaro bahabwa buri kimwe cyose ngo nibo bagiye gufasha FARDC kurwanya M23 nibo bantu bari kuzambya umutekano kurusha uko bakagombye kuba bawurinda. Ubwo rero numva yuko hano n'uyu mugabo rwose bamwita Binji Silali akaba rwose mwamaze kwitandukanya na FARDC yuko atazongera gukorana nabo bitewe nuko ibyo bamwemereye ngo rwose batigeze babimuhereza. Nguko rero urumva ko bitiyoroheje hariya muri Rubero. Reka twigarukire hano mu mujyi wa Goma uyu muvandimwe yahakomoje ariko hariya Zandosho mu masaha y'isa 12 z'umugoroba nuko hari umusore waje kurasukana wa Zarendo. Bazarendo baje kumwivuga haraho bita kuri Salle Polivara rwose buriya yari afite amafaranga bari bashaka kumwambura ntago babuza akantu bari bashaka kumukuraho bashaka kumwaka telefone arayibima rwose bahita murasa bamaze kumurasa barayijyana nuko yaje gutabarwa rwose ngo ajyanwa ku bitaro bya hariya kusebeka Ndosho ariko akimara kuhagezwa rwose yahise yitaba Imana yahise ava mu mubiri umve ko rwose izi Wazarendo mw'abantu mwe nubwo zikomeje kugenda zihabwa ibikoresho zigahabwa buri kimwe cyose ariko niko ziri kugenda zinakora iki n'ibikorwa by'urugomo bikomeza kugenda bizamuka. Ya reka dusimbukira ntazabwere Imana turebe uko bwakeye bimeze nyuma yuko hagejejwe drone ariko ngo kugurutswa byabaye ibibazo ananaye kuzikoresha byanze urumva kuzigurutsa byabaye ikibazo cy'ingorabahizi kuko ikibazo si ukunanirwa kuzigurutsa ahubwo ikibazo ari ukuzigurutsa ntizigaruke bari kuzigurutsa zigahereyo
ziri kurenga aho bagomba gukontorora kuzigurutsa zikagenda zigiye buriya ziri mu gasozi utwo dusozi zirimo zuzuye zagiye ziheramo buriya ziri kugwa iyo ngiyo 23 ni mu gihe rwose yari imaze ku cyangwa 23 iri guhita yinjira muri sisiteme zabo ikazitwara igahita izikontorora igahita izikurura ikazizanira n'ubundi drone ngo ari kuzohereza ikagenda butagaruka bagatega kira bagarurira amashusho ko hari izo bari kwibandaho nizo gutanga gufata amafoto bagategereza kiragaruka bagaheba drone zigera muri 2 zaroherejwe rwose ejo mu masaha y'umugoroba ariko ngo drone kugeza amaginga ntabwo ziragaruka ngo zibahereze icyo bita report tukibaza izi drone ziri kwerekeranye kibazo ni nyuma yuko abasirikare bazanywe hano muri Minova nabo bakomeje kujyanwa muri iriya misozi kugira ngo barebe uburyo bakwigarurira ibice 23 yamaze gufata ariko n'uyu muhanda bawigarurira ariko byo bikomeje kugenda byanga ibibazo biri kuzamo amananiza hajemo rwangendanye ntabwo byoroshye mbura sinzi ngo FRDC rakoresha izihe mbinu kuko izo bari gukoresha zose ntabwo ziri kurya ngo ni nyuma yuko bari bazi ko izi drone bohereje hariya zishobora kuzabafasha mu butasi ubwo ndavuga za Kiruku za Muremure za Karuba za Ndumba za Mushaki bakabona kwataka zabahaye amakuru zamaze kubaha amakuru ariko ihurizo rikomeye nta kuru na rimwe bafite ziri kugenda ntizigaruke ziri kugenda bagategereza ko zigaruka bagaheba umuhanda kufungura biraba kandi ikindi noneho ntabwo bakoresha intasi z'abantu kuko nabo baragenda ntibagaruke iyo badafashwe baratoroka niyo badafashwe baricwa batakwicwa bagatoroka muri ibyo bitatu byose bigira ute birashoboka uyu muhanda rero ukomeje kugenda uba ihurizo rikomeye ku ruhande rwa FRDC dore ko imbaraga zishoboka n'izidashoboka zose bazisizeho ariko bikomeje kugenda binanirana ubwo rero sinzi ngo FRDC iraza kwifashisha izihe mbaraga kugira ngo ibi bikorwa bize kuba byakunda dore ko kugeza amaginga ya rwose ibintu bikomeje kugenda bigorana ubwo rero sinzi ngo birabite muri Rucuro harya ngo operation igezeye ntago arakubwira higeze muri Rucuro operation ntabwo drone yanjye irongera kugira icyo irekura ariko nyine uko byaba kose turaza kubimenya mu masaha ari imbere turaza kubimenya gusa ariko ikigaragara cyo n'ubundi urugamba rurakomeje iyo drone yanjye itari kuboneka nkabona telefone yavuyeho neza yazimijwe apana kuvaho wenda ngo urguhamagara nticemo nkabona irazimijwe bitamenya rwose ko icyo gihe agaho kaba kahuye n'umunyutsi ariko ngo n'ibitaro bya Masisi inkomere nyinshi cyane ibitaro bya Masisi nabyo ntago byabura ndabona drone yanjye iri kumbwira ngo hari muri ya ntambara yahuzaga FRDC ndetse na 23 haraza Gatare ngo uziko hashobora kuba harakomerekemo abagera muri 28 abakomeretse ntago byabura abakomeretse rero hirya yaho urumva za Kaniro ntago habuze ngo abagera muri 30 kandi ngo bajye bakomereka ku buryo bukomeye buriya fighter igikomere cy'isasu gitandukanye n'igikomere cy'icyuma cyangwa icyo ari cyo cyose kuko igikomere cy'isasu nk'iyo imvura iguye muri ku rugamba bagukomerekeje uzi ko uhita upfa iyo igisasu bagukomerekeje n'isasu imvura ikakunyagira ushobora gupfa kubera iki buri igikomere cy'isasu kizirana n'amazi cyane buriya niyo wakomeretse ku rugamba bakaguha amazi uhita upfa ibyo ntabwo nabyemera si wabyemera urabizi ubundi wakomerekeye ku rugamba bakaguha amazi uhita winangura ngaguhe kanyanga ngaguha inzoga avahita we ngaguhaye pupire byagenda bite niyo mpamvu mu myitozo barinda amazi ugasanga umuntu amaze amezi nkangaha atanywa amazi unywa amazi urarya ariko amazi rwose baba bakurinda kugira ngo nugera muri kadanje uzamenye ukuntu uraresista buriya hariya unywa amazi bamaze kugukomeretsa nta bintu byinshi nakuvuga ngo A cyangwa B uhita witaba Imana biba byoroshye noneho rero ngo hano izi nkomere zakomeretse
inyinshi zajyanwe hariya ku bitaro bya Masisi ariko ngo gukira ni hafi ya ntako kuko bajya bakomeretswe ahantu hakomeye urumva rero sinzi ngo ibitaro bya Masisi nabyo izi nkomere rwose biraza kuzishyira dore ko zikomeje kugenda ziba nyinshi nyuma yuko M23 ikomeje kugenda ibagabaho ibitero biremereye cyane muri bice bya territoire ya Masisi. Turabashimiye cyane rero mwebwe mwabanye natwe muri amakuru yo muri iki gitondo n'iby'agaciro cyane turabashimiye rwose cyane kandi rwose tubikuye ku mutima. Andi makuru rero naho mu makuru ya nyuma ya saa sita mukomeze munogerwe na gahunda za Eugene Official yari Fighter na Sina Makosa ubwo kubatarakanda subscribe ni muyikandeho yewe ntimuze kwibagirwa no gukanda like ndetse na share kuri iki kiganiro kugira ngo amakuru yacu akihagera muzajya mu notification ibabwira ko tumaze kuba twinjira mu kiganiro. Nibyo agaciro cyane rero wakoze cyane Sina Makosa wakoze cyane Fighter naho mu masaha nimugoroba nyuma saa 7 ciao.